Mano umugisha w'icamire ari ngombwa ko duha Imana icyubahiro. Haleluya. Ndaguhimbaza Imana kandi cyane indirimbo zizamura kubaho kw'Imana n'icyubahiro cyayo. Aho nibikorera narabibonye kenshi, ndashima Imana cyane. Ndumva ari ubwa kabiri nterana namwe, mberukira sinzi abari bahari abambonye icyo gihe ndabona ari bake cyane. Mwazamura amaboko nka abakristo bari bagiye he pastor kambona ari bake bari bahari. Imana ishimwe. Ariko urusengero rwari rwuzuye, bigaragara ko bagiye hirya no hino nivuga butumwa. Ndashima Imana cyane ubu iki gitondo yitwa John Nkubana, izina ryanjye rya gatatu yitwa Bidiriza. Haleluya. Abo twari kumwe ubushize ubundi nkunda kwigisha uburyo abo tuganire batibagira uburyo bigishije, ariko sinzi niba abari hano icyo gihe mwibuka twaganiriye ku turi abami. Haleluya. Abami biri twita abami kandi twita n'abatambyi. Uwo munsi ntabwo nigeze nigisha ku butambyi, nigishije ku bwami ko turi abami. Ubwo Imana ningira neza ikindi gihe tuziga ku butambyi, ariko uyu munsi turiga ku gukiranuka. Umwami Yesu ashimwe. Haleluya. Nzi ko atari ubutumwa buryoshye muri iki gihe gukiranukira Imana, ariko ni byiza. Ni byiza ko twiga ijambo ry'Imana, ni byiza ko tumenya agaciro kari mu gukiranuka, ko byose niho byubakiye. Haleluya. Umwami Yesu ashimwe. Ndagira ngo dusome muri Matayo 6:33. Mwese murawuzi, ariko ntabwo ari uko twongera turawusubiramo. Baravuga ngo ahubwo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, nibwo ibyo byose muzabyongererwa. Haleluya. Mubanze mushake ubwami bw'Imana no kuyikiranukira, ngo nibwo bya bindi bituvuna, bya bindi bituma dukora ibyaha, bya bindi bituma duca inzira y'ubusamo bidutegereza gushaka kw'Imana, bya bindi Bibiliya ntabwo bihaye agaciro cyane. Bivuze ko icyo tugomba gushaka cya mbere ari ubwami bw'Imana no kwikiranukira. Mwami Yesu ashimwe. Haleluya. Maze imyaka 27 no 27 nigishijwe. Urubyiruko rw'ishuri hano nawe ni bato bishimwe ari mwakavutse. Nta nubwo numva imyaka maze ariyo y'agaciro cyane. Kera turi batoya umuntu yajya akora ikosa uri mukuru, ababyeyi bakakubwira imbere yabo utahubura ngo ntukabe mukuru mubi. Ni ukuvuga ngo bijyanye n'uko uri mukuru nyine ugomba kubera abandi intangarugero, ugomba kwereka urugero rwiza bagukurikiye bato kuri wowe, bakavuga no kugira ngo bagucishe kuri bakavuga ngo uri mukuru mubi. Imyaka 27 rero niba ufite 5 ukijijwe nangwa 3 nangwa 1 nangwa 2, uvuge ngo buriya nge nzagerayo ryari, 24 nzageramo ryari, ntabwo hari ikibazo. Ahari ikibazo nangwa ibikenewe cyangwa cy'ibanze ni ugukizwa, ugashaka Imana, ugashaka gukiranuka, ukarwanya intambara nziza iranga bera. Umwami Yesu ashimwe. Mbabwiye myaka maze nkijijwe, murumva nakijijwe ndi muto cyane. Ari agasore
nga muri kaminuza, icyo gihe ntabwo byemereje kubona umuntu mutakizwa. Hakizwaga abasaza n'abakecuru n'abandi bantu bagowe, n'abo ngabo mvuga b'iyo myaka babaga bakennye kweli. Noneho nkijijwe baravuga ngo nawe aragiye, bakabamo bakajya begerana bakavuga amashapure kugira ngo mbe nagaruka bumva bapfushije. Icyo nicyo gihe twakirijwemo. Icyo gihe rero cyari gifite umwihariko wacu, kubera ko wazaga nyine wumvisha ijwi ry'Imana. Ntabwo wakizwaga kubera umuziki, ntabwo wakizwaga kubera amagambo ashyeshye, wazaga wamaramaje kuko uburemere bwabwo bwabaga ari hatari. Abantu ngubu habuza ugakizwa ubona bagenzi bawe b'urubyiruko mwigana mukorana, ntabwo ariko byari bimeze. Umusore mutoya abantu babonamo ejo hazaza heza, akajya mu bitwaga injiji, mu bantu b'abayobe, mu bantu nk'abo nyine. Nuko ndabasanga kubera gushaka kw'Imana gutanga babwiye ko nakijijwe. Noneho icyo gihe nacyo cyari gifite ikibazo cyacyo, nuko bavuga kugira ngo tuvuye kuganisha ibya Imana yise umutima nk'uko tugana. Hari ikibazo gikomeye cyane icyo gihe cyo kuvuga ngo nushaka gukora cyane ugwize, nurimba nk'uku twese twambaye neza babona dufitemo ikibazo bagenzi bawe, kavuga ati buriya yaguye, yatangiye gushaka iby'isi. Kandi twahamagariwe kuva mu by'isi, kuva iby'isi kumera neza, kugira ibintu. Icyo gihe byagereranywaga no kubura umuganda. Icyo cyari icyo gihe abantu bakarwanira kujya mu ijuru, abantu bagashaka Imana ibindi bakabyibagirwa. Uwakoraga ubundi rimwe na rimwe akava ku kazi byo kuvuga ngo kuinvestinga no gushaka kubyaza ibintu umusaruro kada, ibyo byari ukuyoba. Byari icyo gihe abantu bari bakijijwe bien, hariho gukiranuka no kurwanira gukiranuka cyane. Ariko nanone hari ikindi gice cyatakaye, kubwira umuntu ngo byo gukora urimo kujya mu by'isi, no kurwana n'ibintu by'isi bizashira. Muri igihe kiragera ataha mu Rwanda. Ntabwo icyo gihe naje muri 1995 ko nigaga muri Kenya, ubwo nari ndangije kwiga muri kaminuza. Turaza, byari ibintu bikomeye cyane. Abari mu Rwanda bakiri icyo gihe barabizi, abantu bumva kuvuga Imana ariyo Mana y'abazungu, ariyo yamaze abantu, ari politike. Abantu barapfiriye mu nsengero, abantu barapfiriye muri za kiliziya. Noneho bakubona uri na mutoya ukiri wakumva ni ikindi kigo gicyongeye muri ibi. Imana ishimwe cyane. Noneho abari bafite intege nke, bafite ubwoba, n'abandi bari bumvaga basunika kwigendera. Bamwe batanga intsinzi, abandi barayakira. Dusigara turi barwa, abantu bake cyane. Turasenga dukunda Imana, turegerana, turakundana. None haza kuza hari ibihe byabibyaye, sinzi ikintu cyabaye. Haza kuza noneho ubundi butumwa bw'iterambere. Gukiranuka birashira. Urumva hari extreme ya mbere ya kera twarimo yo gukiranuka, yo gutera imbere ukabyibagirwa. Noneho haza indi extreme ivuga ngo prosperity, ibindi byo gukiranuka nanone bifashwa hasi. Turahanura cyane. Umuntu akaba yaraye mu busambanyi, ari hamwe n'umugore wundi, nangwa umusore uri hamwe n'inkumi, yagera mu rusengero ukamuhanurira ngo ubone imodoka. Ese baraye mu busambanyi, haba umwuka w'Imana ukunyeretse ko waraye mu busambanyi ngo nihane, ntakubwira ngo ubone imodoka. Noneho ukumva ya Mana buriya irimo kubishima. Noneho agakuba kabiri yaze no tukamuhanura ko abonye inzu. Inshuti z'Imana, nabonye ubutumwa bupfa, kandi nanjye mbifitemo uruhare kuko nari mpari.
extreme zombi rero hari n'inyigisho gukiranuka ngo wibagire iby'isi kandi tubikeneye, hari n'indi noneho ije yigisha ngo ni prosperity, abantu ntibihana, abantu baba mu byaha, abantu bagendana ibyaha, dusengera abantu ko abapasitori no kuba bavuga butumwa no kuba abadiyakoni batava mu byaha. Imana ishimwe cyane. Gukiranuka no gushaka gukiranuka, gukura ibishimwa mu bigawa, ibyo turabyibagirwa. Imana ishimwe cyane. Tuyifasha ku ruhande, duhanurira abantu, turabahanurira, tubahanurira iterambere ryo kumubiri ariko mu mwuka barimo gupfa. Ibibazo turimo muri iki gihe nk'itorero ni ingaruka z'ibyo. Kandi mpamya ko Imana irimo kubyemera ngo bibeho kugira ngo twongere dushake Imana. Ariko noneho dushaka ubutumwa butagira kimwe buheza ngo bugire ikindi bwimika, byose biragendana, ariko icyiza mbere ni ugukiranuka. Imana ishimwe cyane. Bibiliya yavuze ngo mushake ubwami bw'Imana, haleluya, no gukiranuka, ibindi bizongerwa. Bibiliya byise inyongera, ntabwo biha agaciro gakomeye. Inyongera rero naza ntabwo wanayiteguye kwizita, byazitaza n'inyongera nyine. Ndimo kuvuga ibi ngibi bigashima Imana. Bishop nagomba kuba nabwije icyumweru gishize, icyumweru cya Pentecote, arambaza ati urumva wategura ubutumwa bwa Pentecote? Nabwo nateguye bwo gukiranuka. Kumvikana ko nza muri iki cyumweru, nayo maze igihe mbisengera, ndashima Imana ko iraritora iri mu rubyiruko ntababonye. Nzashaka ikindi gihe cyo kuza kuvugana n'urubyiruko. Abantu bangana batya, Bishop, uru rubyiruko rungana dukwiye kubaciriza amatwara yo gukiranuka. Nibwo iki gihugu kizahinduka, nibwo itorero rizaba itorero. Mutere imbere ariko mwabanje gukiranukira Imana, biza n'inyongera. Haleluya. Bimubona gushima Imana ariko mwabanje kuva mu byaha. Hari igihe cyageze inshuti z'Imana, ubundi kera tugikizwa havugwa ubutumwa hakaba altar call, bahamagara abantu gukizwa. Muzasura amatorero menshi murora ubutumwa buravugwa, burimo science nyinshi, burimo philosophy nyinshi, igihe kikagera ntuhamagara abantu ngo bakizwe. Umuntu akicara mu rusengero none yagera akagira ngo yarakijijwe. Ntawamuhamagaye ngo akizwe ngo abyange. Ariko noneho ntabwo batamuhamagaye kandi akabaza namuryoheye, yagera akagira ngo yarakijijwe, akajya kwigira umubatizo. Abatizwa atarakijijwe, igihe kikagira akaba umudiyakoni, igihe akabongera pasitori. N'ubundi twatangaga akazi, noneho mubo twarimo guha interview, umwe n'umupasitori, sinari we mu itorero, noneho turamubaza ngo wakijijwe ryari? Ati narabatijwe. Ati narabatijwe, ati nagiye muri korali hanyuze. Twakubazaga ngo wakijijwe ryari? Rero ibyo ntabwo bizi. Ni umupasitori, si umupasiteri. Ariko ntawe urenganya kuko niba utarabihaye agaciro se ngo uhamagara abantu ngo baze bakizwe, rero uhamagara abantu ngo baze bakizwe bumvise ijambo bakigenda bagenda bakagira ngo barakijije, bakagira ngo babirimo nyine. Niyo mpamvu rero n'ubise Imana ishyiraho ikirenge ku mutima kugira ngo tugambire gukiranuka. Haleluya. Ndabona bibabaje cyane, ndabona mukonje. Haleluya. Gukiranuka, mushaka ubwami bw'Imana no kuyikiranukira, ibindi bizongerwa. Imana ishimwe cyane. Kugira ngo tutibagirwa, mu kuvuge n'abakozi bati wa mugabo yigishije iby'iti ni majyabo, wabyibagiwe. Ntabwo njya nshaka gufata ibintu byinshi. Nibura bakubwiye ngo nihe mirongo yasomwe uyivuge, byavugaga iki ubisobanure. Haleluya. Ngiye gusoma muri Yobu igice cya mbere, turahera ku murongo wa 6. Ngo Satani ahinyuza
ubukiranutsi bwa Yobu. Umunsi umwe abana b'Imana baje bashengereye Uwiteka, kandi na Satani yazanye nawo. Uwiteka abaza Satani ati, uturutse hehe? Abo ndemeze nsoma rimwe ibyanditswe nawe kose burya bwose Imana ihamagara abamarayika na Satani nawe akitaba, aracyumva afite agaciro mu ijuru, ariko Bibiliya tuvuga nawe yaritabye. Haleluya. Nuko Satani asubiza Uwiteka ati, mvuye gutambagira isi no kwizereramo. Uwiteka arongera abaza Satani ati, mbese witegereje umugaragu wanjye Yobu, yuko ari nta wuhanye nawe mu isi, ko ari umukiranutsi utunganye, wubaha Imana kandi akirinda ibibi. Haleluya. Aramwirase kabisa, kuko yari umutunzi. Imana ntabwo bamwe ngo wamubonye kwarusha abandi b'isi bose ubutunzi. Oya, yamubwiye ngo wamubonye aho azengurutse ku isi hose urimo kuzerera Satani, wabonye umukiranutsi wanjye Yobu. Wirinde ikibi, urwanira gukiranuka. Haleluya. Wamubonye. Maze Satani asubiza Uwiteka ati, ariko se ugira ngo Yobu yubahira Imana ubusa? Mutega amatwi ngo, ntiwagiye umurinda we n'inzu ye n'ibyo atunze byose? Wahiriye umurimo w'amaboko ye n'amatungo ye agwiriye mu gihugu. Ariko rambura ukuboko kwawe ukore ku byo atunze byose, nawe azakwihakana ari imbere yawe. Reka mbabwire, Satani atekereza nk'abantu. Satani ntabwo yigeze arangarira ugukiranuka kwa Yobu, ahubwo yarangariye ibintu bye, ubutunzi bwe. Kuko bose basanze Satani atekereza nk'abantu pe, abantu batazi Imana. Kuko iteka umuntu arakurora agaciro akakaguha bijyanye n'ibyo utunze. Umuntu akagira ngo ukiranuka Imana kubera akazi keza. Hasha John se ko yageze aho ajya. Reka tubwire biriya ndetse n'abara kompasiyo mu Rwanda. Uko dutekereza nk'abana b'abantu niko na Satani atekereza. Ntabwo yigeze we aranganira gukiranuka kwa Yobu, ahubwo yarangariye ibyo atunze. Ngo none se adakora ibyo akora, ngo icyo utamuhaye n'icyo kwamuderembuye. Bamuhaye ubukire, barinze inzu, ibintu byose bamuteje imbere, amwubakira inzu ya Tarama, urangije umuhinde mu mujyi wo gucururizamo, urangije umuhaye ibi, icyatuma atabikora ni uwo ni Satani. Natwe niko tureba akenshi. Izo nizo ndorerwamo tureberamo umuntu wageze aho Imana ishaka kwagera. Ndashima Imana cyane ahantu mperuka mutari mwashyira buriya fence, nibwo mperuka ndabishobora. Ariko nageze hano mbona jardin, mbona fence imeze neza, mbona mwari mwaranze ariko murabishyikira. Ni byiza cyane. Ni byiza ko twicara heza nk'abana b'Imana, ni byiza ko tugira za jardin nziza, ni byiza ko tugira ibintu nk'ibi mwagezeho, ni byiza ko dutinyuka. Ariko bakamenya ko Imana yacu itanga umugisha. Haleluya. Bakamenya ko Imana yacu igira byiza kandi ikabiha abayo. Ariko nanone niba ari byiza ari ibyanjye, noneho baza barangariye na bya bindi, bagera no mu rusengero bagasanga turakirana.
naho kugira ngo hazamuke korali irimo guhimbaza umuntu ari hariya avuga ati uriya mukobwa twararanye bibaho uriya arimo kwitera hejuru yagira iki ko twaraye hamwe buriya se ni umugore waradushyingiye ari hariya muri congregation naho mpagaze hano arimo kuvuga ubutumwa undi muntu akaba ari hariya yambaye icengera muri hoteli seserana n'umugore wawe uriya se arimo kuvuga haleluya. Imana tufuza ko tugira ibi tubigira bikaba ibyacu n'ibirenze ibi haleluya, ariko tukabigira dukiranutse. Imana ishimwe cyane, tukabigira dukiranutse. Mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose bizongerwaho. Ibi byose turimo kuvuga, niba mushaka kwicara heza muzahabona, mushaka kugira urusengero rwiza muzarubona, ariko icya mbere cy'ibanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka. Mu bihugu by'Uburayi na za Amerika ntabwo ubutumwa bwo gukiranuka no kwihanisha abantu no kwigisha ku cyaha kibaho. Iyo ugahagurutse ibyo kwigisha gutanga morali, barakubwira ngo abantu bamaze iminsi 6 bari mu kazi barushye bagowe, wowe uje kugira ko bashyiraho umutwaro wo kuba baje kunezerwa, bahe morali bahe morali. Niho natwe turimo kuvuga. Ejo bundi hari umwana wacu wagiye gusezerana, hari ibintu ujya numva umwana w'inshuti yanjye yagiye gusezerana ababyeyi b'inshuti zanjye, hari ubwo amategeko asohoka ntumwigire yasohokeye ariko bakubwira ugatanga barimo gusezerana ku murenge, noneho basezeranyaga arababwira ngo none turagira ngo tubasabe nk'ubuyobozi bw'igihugu mwitoranye muzaba mutware w'umukuru. Mwari muzi ko iryo tegeko ryasohotse, rero mwajyaga muza kuvuga ngo umugore n'umutware w'urugo byarahindutse, barababwira ubu ngubu ngo mwitoranyemo uzaba umutware w'urugo. Wowe Mukangatare nawe Ntaganda murashyingira mwebwe mwitoranyemo uzaba umutware w'urugo. Ni itegeko. Igihe kizaza rero turangarira ibyo hatarimo gukiranuka, hatarimo gushaka Imana, hatarimo kumenya impamvu turi muri iyi si, azaza n'indi tegeko rikubwira ngo gifite uburenganzira bwo guhitamo igitsina nshaka kuba cyo. None niba mu rusengero bishop wasenze amavi agasenuka asezeranye hano batimenya niyanga bafata urusengero, muri guhaza muri agasina n'ibintu byacu ntushobora gukinisha kudasezeranye ku mutimenya, kubera ko itegeko riba ryari bizamo buhoro, biza buhoro. Rero turi muri bindi byo morali, ntawumenye itegeko kugira ngo itegeko rihite biba byanyuze mu nzira nyinshi, ariko rikava mu maboko y'umuntu umwe rikajya mu yandi, twe tubizi turi mu mafuti yacu bikazasohoka tugatangira kuvuza induru. Ntabwo ari ibintu bizaho overnight. Itegeko rinyura mu maboko menshi. Ubu rero barababwira bati buri muntu ahitemo, muzicare muhitemo ugomba kuyobora urugo. Yenda ashobora ati umwaka umwabikore undi umwaka utabikora. Institution ya family ikabirapfa. Niyo ntuzanye nicyo cyanyuma, ahubwo biraraye. Umuryango Satani akaba arushinga. Hano hashobora kuba hari abumva bivuze nabi, ariko nanjye n'uburenganzira bwawe. Nubwo ntafite kubisubiza inyuma, ariko ntabwo ari. Kandi abashyizeho iryo tegeko simbarenganya kuko bo bari ukuri kubirimo, ariko twe nk'itorero turabizi, ariko ushaka agaciro kacu n'aka dukora iki uretse guhora mu mwanda n'ibyaha no yaba twari urumuri rumurikira benshi tukabizandika gusomwa na bose, ibi byose ntabwo byari. Imana ishimwe cyane. Mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi bizongerwaho.
Imana ishimwe cyane. Ni ikibazo hari ubwo uko bigenza. Umuntu w'inshuti yanjye pastori ubushize itegeko ryo gukuramo inda risohotse, abakozi b'Imana barateranye baracika baraburana kugira no muri perezidansi. Bamaze kumpamagara yababaye cyane ambwira ko atari byo. Namwe rero dushaka njye nawe twari turi hehe iryo tegeko rijya gusohoka. Nitwari turi kuri iki gihugu tugiye dusohoka mu matora, hanyuma turategereza rivuye mu maboko muri aya maboko umwaka urashize uraje yamara gusohoka twavuga induru bavuze induru. N'ikindi cya kabiri agaciro kacu turimo kurata n'akahe ko twandavuye gusa, ariko haracyari Imana. Haleluya. Sebo ngibyo ngibyo haracyari ibyiringiro. Njye nawe ntidukiranuka tugashaka Imana tugakura ibishimwa mu bigawa, tuzaba akanwa k'Imana kandi bizazana. Ariko twe ko abandi b'indeba wa mbere rero reka mbabwire twinjije icyaha mu itorero, turarangara ntitwasenga ibyo Imana yakatweretse isanga ntitubiha agaciro, itwereka ibyo dushaka. Ibyo twagomba gukumira ntitwabikumira kuko Imana yabonaga atari byo duha attention. Imyafu ije rero urembera ugatera ibitugu, ariko ubundi dukubita imyafu tuzongera dusubire inyuma tumenye aho twavuye tukaba. Imana ishimwe cyane. Tugiye kuma y'uwa 29 turahera ku murongo kanabira y'Ikinyarwanda umurongo wa kabiri, ariko tuwa mbere uko utangira. Rero maze yongera guca imigani ye ati iyaba nari meze nko mu bihe bya kera. Iki gihe nta kintu yari asigaranye, yishimisha ku rujyo, amatungo yarashize, abana be barashize. None atangira kuvuga ngo yaba nari meze nko mu bihe bya kera. Ariko muraza kumva ntabwo yaganyaga, muraza kumva imihigo n'ibigwi bye ntabwo yaganyaga na gato. Ngo iyaba nari meze nko mu bihe bya kera, nko mu minsi Imana yandindaga. Icyo gihe itabaza ryayo ryamurikiraga ku mutwe, nkagendera mu mwijima nyoborwa mu mucyo wayo. Haleluya, haleluya. Atangiye rero kuvuga ibiryoshye ngo icyo gihe, muri iyo minsi, muri ibyo bihe, itabaza ry'Uwiteka ryari ku mutwe wanjye. Nagera mu mwijima sinkenere buji. Haleluya. Nagera mu mwijima sinkenere buji, nagera mu mwijima sinkenere ifumba, nagera mu mwijima sinkenere ibishirira, kuko nari mfite itabaza ry'Imana. Haleluya. Iyo utangira ugira ngo agiye kuganya, ariko yaratangira kuvuga ibintu bye. Ati ibihe bya kera washa, ubwo nari mfite itabaza ry'Uwiteka ku mutwe wawe, nagera mu mwijima rikamure. Haleluya. Bishop, haleluya. Ntabwo itabaza ry'Uwiteka ku mutwe. Ntakenera urumuri rusanzwe, ntakenera amashanyarazi, ntakenera umucyo utangwa n'abana b'abantu. Mwameze ashimwe cyane. Nihangane inshuti zanjye rwose, nenda gusinzira muhaguruke, ntabwo nzongera kugaruka hano vuba, muzagumana nawe Bishop, ariko ndagira ngo bakorere uburemere muri ku mutima kandi maranye. Ati tugene nifite itabaza ry'Imana. Ibyo bihe bya kera nari mfite itabaza ry'Imana rikamurika ndi mu mwijima, singenere urumuri rw'isi. Ngo nk'uko nari meze mu minsi y'ubukwerere bwanjye, Imana ikingira inama mu rugo rwanjye, ishobora
yari ikiri kumwe nanjye, abana banjye bandikije. Intambwe zanjye zari zaranyuzwe n'amavuta. Intambwe zanjye zari zaranyuzwe n'amavuta. Urutare rukansukira imigezi y'amavuta ya Elayo. Mukomere Imana amashyi. Imihigo y'ubumwe cyakomeza. Ariko muri ibyo bihe amaze kuvuga ko yari yambaye itara urumuri rw'Uwiteka, ngo urutare rwamenaga rwari rufite amasoko rukamena amavuta ya Elayo. Ibyo se ni kimwe gusigwa. Mwamese ashimwe. Nari nsizwe, ntabwo nasigwaga rimwe ngo birangire. Urutare rwamenaga amavuta bukeye bwije, isaha ku isaha, umunota ku wundi. Mwamese ashimwe cyane. Umunota ku wundi, isegonda ku yindi, ngo rwasukiraga amavuta ya Elayo muri ibyo bihe. Haleluya. Yari afite ibintu nta na kimwe arimo kuvuga. Arimo kuvuga bya bindi bitagaragariraga amaso yabo. Ariko Imana yarize, ari nabyo yamwiratisha. Mu rutare rwasukiraga amavuta, isegonda ku yindi, umunota ku wundi, amavuta ya Elayo gusigwa kuri we. Mwamese ashimwe. Haleluya. Umukozi w'iby'ukuri haleluya, nta kibazo, nta cyaha kimwe. Ngwiyo najyaga ku irembo ry'umudugudu ngatereka intebe yanjye mu muharuro, abasore barambonaga bakihisha, nabo abasaza bakampagurukira bagahagarara bamishimukirana. Yari atuye aho basohokeraga bava mu mudugudu, ntabwo ku irembo ry'umudugudu. None ngo abasore b'urubyiruko rw'inkozi z'ibibi rwaraye mu nzoga, rwaraye mu busambanyi, rwaraye mu businzi, rwaraye mu bujura, rwaraye muri ya mafuti yose muzi rubyiruko, ngo rwaramubonaga rugahunga rugakwirwishwa. Kubera ko icyubahiro cy'Imana cyari kimuriho, ntabwo cyashoboraga gutuma bamuhagararira. Bituma Satani adusuzugura. Umuntu wari yasambanye nangwa ari mu mafuti nangwa bya nk'ibyo n'ibyo, akaza agahagarara hano agahimbaza nk'urumenyi. Nuko icyubahiro cy'Imana kenshi nicyo kitatu. Ariko ngo abo ngabo, izo musoresore ntabwo zatinyuka gutunguka imbere y'Imana. Ngo n'abasaza bo muri uwo mudugudu baramubonaga bagahagarara bagafunga byamusanga atangibasa. Haleluya. Kubera iki se? Yari afite anointing y'ijuru, yari afite itabaza ry'Uwiteka ku mutwe, yari afite icyubahiro cy'Imana. Mwamese ashimwe. Ati muri iyo minsi nimundebe nishimisha umudusha, nimundebe nishimisha, nimundebe ndi hano kuyivubaje, mumugire ngo turareshya. Mumugire ngo turareshya, turatandukanye. Ntabwo yigeze avuga amatungo ye, wavuge muribuke ingamiya zanjye, muribuka amafarashi yanjye, ibihumbi n'ibihumbi, muribuka imirima wapi. Arambwira ati narisizwe. Ntabwo nasigwaga rimwe gusa. Amavuta ya Elayo yahoraga ameneka, urutare rw'amasozi rwo rumena. Haleluya. Ibyo ni byo Imana idushaka. Ntabwo ushaka gusa amagambo yo gushyeshya, ndashaka ko ibyo tuvuga tubiviva. Wahagarara ukumva uraremereye, ukumva nawe gusondeka ngo nubwo waba udafite amafaranga mu mufuka, ariko ukamenya ngo amavuta y'ijuru arakumenya. Icyubahiro cy'ijuru kikuriho gityo, inote si kuzigenda.
yo uko mbitekereza nuko Imana bise mu mutima ariko mu byakire mu byakire mu izina ryawe urwane gukira urwane intambara nziza ntabwo dukwiye kwinjiza mu itorero ry'Imana dukwiye kuba mu itorero ry'Imana tukabibanisha hatari amafaranga tubaha mbere mu bishop uke kuba inoti ya 520 yo mu bukene ishobora kumuhereza kandi abazengera umugabo w'uteye Imana umenekaho era yamumenekaho agahagarara nakurangura ikiganza cy'igihugu ibyo bituma ushaka nawe kandi muhagarare nawe urangura ikiganza nawe ubishoboye abantu ntibajya gukora mu gakiza umuntu arakizwa akabona akamugi akajya munuza mu cyumba cyo kwanuza bakamubwira ngo bahanura akabihegezeyo bahamubwira kandi akabahegezeyo kwa mbere kwa gatandatu gusa ko amaherezo y'ibyo nayo none se ijambo ry'Imana ngo abantu bazaga gutabara haleluya mubwira amabanga y'ijuru ariko abantu ntibagikora bene umuntu amenya afite kimwe mu gakiza ugasanga ntazi n'icyanditswe na kimwe wowe yakubwira ati iki cyanditswe cyaramufashe Mwese ashimwe ibikomangoma byaracekecekaga bikifata ku munwa ibikomangoma byahuraga nanjye y'ubu bikipfuka ku munwa bigaceceka ibikomangoma murakizi hambere umwami w'Ubwongereza hambere Prince William umugore we yaratwite nakoreka mbere kuvuka bwe yakoze ubukwe haza abantu miliyoni 2 barara mu mihanda ntibigeze banatera aho ngo nibura ngo babone na ceremony reka tabu ariko nibura kuko ngende Nyarutarama kandi ubukwe bwabereye hano numve nabutashye aho imihanda yose muri Europe muri Amerika bajya gutaha ubukwe bwa Prince William kandi n'ukuri Rwanda butera bose abantu miliyoni 2 babakoza he ntabwo bashobora kugera muri Paris ibikomangoma ibyo byageraga imbere ya y'ubu kubera icyubahiro cy'Imana cyari kimwe ngomika haleluya Imana yacu twayigize akamana twayitesheje ntabwo rukunda kandi bishaka kugira ngo ukore ibikomeye haleluya bishaka kugira ngo dukore ibikomeye yigaragaze Satani yakubwira ko ureshya n'ukundana ne nakubwira ngo ayo matwi yawe ukagira ngo ureshya urakomeye ariko uzaguma uri ukuri uzaguma wisuzugura n'andi bagusuzugure kubera ko utazi agaciro kawe Mwese ashimwe haleluya mwumve nibura mu byakire none nubwo mwasohoka mukumva muri hano mwumve icyo cyubahiro mucyumve Abisirayeli umwami wa Isirayeli kubera ukuntu Imana yakoreshaga Elisa cyane Abasiriya bashaka gutera akabibwira umwami babitekereje gusa umwami wa Siriya yabitekereje unakaza akabwira umwami wa Isirayeli bagiye gutera bazanyura baza bakagwa muri ambushi none ari igihugu ku buryo igihe cyageze arwaye umwami wa Isirayeli aravuga ngo amagare n'amafarashi ya Isirayeli aragiye arimo kuvuga Elisa yageze ahantu amwizera kubera ko yarindaga igihugu mu buryo bw'umwuka kandi bikamanuka mu mubiri ageraho amugeranya n'amagare n'amafarashi ya Isirayeli nta gaciro yari akibiye aravuga ati dushatse twabagira abasivili tw'abademobilize kubera ko Elisha hari haleluya umuntu umwe wenyine wicariye ahantu araduhagije ingabo gushaka kuzohereze muri bitaro
kumurede mu namagambo ko mukuri kwijambo ry'Imana atamagari n'amafarashi ya Israeli arimo kuvuga umuntu umwe washatse Imana wakiranukiye Imana wavumwe ntabyemeye wanze guhanga amaso ibyo abantu baha agaciro bishira ashaka Imana ashaka amavuta y'Imana ashaka icyubahiro cy'Imana. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Agera igihe umwami wa Israeli atera hagati mu ryinyo aravuga ati amagare n'amafarashi ya Israeli nashaka agenda araharisha abonye agiye gutaha avuga ati karabaye we ati amagare ya Israeli n'amafarashi baragenda. Reko ndendera ngo wire banza wihere kumanuzamo wirora umenye ngo uko wirora nuko image yawe imeze bitandukanye n'icyo ujya kurukuma. Yagukoresha iki gihugu kigahagurisha, yagukoresha none igihe kikazagera perezida wa repubulika akavuga ati amagare n'amafarashi abarwanira mu kirere n'abarwanira mu mazi n'abarwanira ku butaka asimbuwe n'umukabutera umukozi w'Imana ngo Mukagatare angwa niwe nita niwe uvunja amafarashi n'amagare y'u Rwanda. Haleluya. Machi. Amen. Tuletee kumwe. Urambura amaboko. Haleluya. Amen. Mubyakire kandi. Kire mu izina rya Yesu. Ngo ijwi ry'imfura ryaroroshishwaga ururimi rwazo rugafatana n'urusenge rw'akanwa kabo. Opinion leaders. What is opinion leaders? Uwo tekeza n'abantu opinion leader yananiwe kuvuga. Abavuga n'ikijyana. Niko tubita mu Rwanda. Aho imbere ya Yubu ngo bashakaga kuvuga ko nyina ari intoza. Ururimi rugafata mu gisenge cy'akanwa. Bakavugira hirya aho atari. Bakabeshya bagashanduka bagashesha bagasobanuka cyane bakabyoza bagera imbere bashaka kuvuga ururimi cy'akanwa. Ariko muzi umuntu ufite icyubahiro cy'Imana, muzi umuntu Imana isiga amavuta, muzi icyubahiro cy'Imana icyo ari cyo gitandukanye n'ikote umuntu yambaye kabisa, gitandukanye n'akazi ukora, gitandukanye na bwa bushuri wize. Nanjye nize bitandukanye na kwa kundi wakwita muri karitsiye aho utuye uri igihanga cyo wakangaye ubuhangange bwa mbere ni ukugendana n'Umwami Yesu. Umwami Yesu ashimwe. Mwihangana mwatwaye umwanya wanjye n'ubundi ntabwo hano ntabirangije ariko simbatingira ndabona umwanya wagiye, reka dukomeze dusome. Ugutwi kwanyumvaga kwanyitaga uhiriwe. Haleluya. N'ijisho ryambonaga ryamberaga umuhamya yuko nakizaga umukene utaka. Haleluya. Yuko nakizaga umukene utaka n'imfubyi nayo itagira ifasha. Reka mbabwire uyu mugabo w'Imana mu byubahiro bwe mu bukire bwe mu bintu byose uwamugeraga wese yamukuragaho amahoro yegera cyamukuraho. Aravuga ngo za mfubyi zitagira kivugira zitagira gifasha za zindi tuba dufite n'ibyo abantu baduhaye ngo tubafashishe nanjye wo muri compassion nkabishyira mu mufuka, abo ngabo bazaga baririra Yubu wamugeraho bakabona ibisubizo.
erega iyo usizwe ntabwo usigirwa kugusuzugura, usigirwa kugira ngo ubone bariya isi idaha agaciro. Iyo ufite amavuta y'Uwiteka kuri wowe, abo ni ubanza kumenya mbere yawe. Umeze na kera n'uwendaga gupfa wese yansabiraga umugisha, kandi ngatuma umutima w'umupfakazi uririmbishwa no kunezerwa. Haleluya. Tekereza ko umupfakazi aturaga agahimbaza, yarapfushije umugabo n'iki cyamusimbuza uretse guhura n'umuntu w'Imana wasinze. N'ukamubona akamubonamo wa mugabo, akamubonamo cya kindi yabuze, ntashime gusa agaturagara akaririmba agahimbaza. Haleluya. Uko byagendaga kuri yo. Mwambese ashimwe. Biraremereye. Haleluya. Nambaraga, yes, mutega amatwi mwumva aho byava. Nambaraga gukiranuka, kukanyambika, nambaraga gukiranuka, ikoti, ishati, karavati, ipantaro, inkweto, kuva ku mutwe kugera ku kirenge, nari nambaye gukiranuka. Kuko ngo rega ibyo byose nta handi byavaga, nari nambaye gukiranuka, nari nikwije gukiranuka. Nigeze mwumva abaratira imirimo y'arafite, hano mwize mu rwego yahereye ku mavuta ajya kwitabaza ry'Uwiteka, none uravuze ati basha nari nambaye gukiranuka, nari nikwije gukiranuka. Kutabera kwanjye kwari kumeze nk'umwitero n'ikamba. Guca imanza zitabera kwanjye, kutabera kwanjye, kutarenganya kwari ikamba n'umwitero. Mwambese ashimwe. Abanyarwanda amavuta y'umugabo n'umurayi ku mubiri, kandi uwo mavuta haba hariho n'ay'abandi. Wisiga niba ari mu byenge kandi isigaye yavunikiye, ari ubwo wisiga n'ay'abandi, yose akakurara ku mubiri. Kutabera kwanjye, guca imanza zitabera, kutarenganya byari ikamba, byari n'umwitero. Haleluya. Aracyahiga, hanga cyangwa ibyo byose rega hari ibyo nari nambaye gukiranuka ariko amaso ntiyabibona, ariko Umwami Yesu yarabibona. Niyo mpamvu Imana yanezerewe nuko ibigenza. Satani aje gushukuye mu isi kuzerera ati wamubonye, ariko wamubonye we kwije gukiranuka, wamubonye wambaye ikamba, wambaye n'umwitero, ishimanza zitabera, wamubonye. Satani rero kwa kundi Satani n'amafuti ye, aho kugira ngo arore ibifatika iby'Imana imubwira, ati se ko wamuhaye ibyangombwa, ko wamugaburiye, ko wamuhaye imirima, wapi ntabwo iby'Imana yavuga. Iby'Imana ibwira Satani, Satani atekereza nkatwa abantu. None se yagutwara ko afite inzu nziza Nyarutarama, ko afite imodoka V8, ko afite ibi n'ibi, kwamo Imana yavuga wabaye murore umuvugo natekereje. Satani rero yari gukira, niyo wambaye gukiranuka Satani ntabwo yabibona. Yabibona ntabwo wabiriwe yigora, ariko umugaragu w'Imana avuga ati nambaye gukiranuka, ati ikamba ryanjye n'umwitero byari guca imanza zitabera. Haleluya.
mwamese ashimwe cyane. Nari amaso bagira ngo tugendane, nari amaso y'impumyi n'ibirenge by'ikirema. Ibintu byose tudaha agaciro, bya bindi babandi uzubacaho nk'imbere ko nabacaho ukabatera amazi rimwe rimwe utwara imodoka imvura yaguye, abo ngabo bose niwe yarabafite umwana. Umuntu wagiraga igihe cyo kubona ari ibikomangoma yajya kuvugana nawe urimo ugafata mu gisenge cy'akanwa, noneho akagira n'umwanya w'abo bantu bose navuze, nawe nanjye tudafite pfo na ruguru, tutari na opinion leaders, tuzatugirira igihe. Ariko wambaye gukiranuka, ukikwiza gukiranuka, ibyo byose nibwo amaso afunguka ukarura iby'Imana ushaka gukora. Bya bindi sidaha attention, akarura ibyo attention. Mwamese ashimwe. Nari se w'umukene ngakurikirana urubanza rw'uwo nari ntazi. Ariko nimutaratangaye, waza gukennye wagera kwa yuko ukahita ubona bakugahita ukiri. Noneho umuntu yagira urubanza yarenganye ari Gasabo, urubanza rw'urukiko rwisumbuye, akajya kumurengera, akajya kuburana ngo najya guca imanza zabo ntazi nkabarengera. Wamese ashimwe cyane. Wowe ni yuko uko mu gukiranuka nakunaguraga inzasaya z'abanyabyaha, z'umunyabyaha nkamushikuza umunyago mu menyo ye. Uyu urimo kwibuka aba bantu be abenshi bari abakene, bari ab'imfubyi, abenshi barenganwa natwe. Usanga bari ab'imfubyi kuko hari uwishe ababyeyi babo, nangwa se babaye abakene kuko hari uwabahuguje, nangwa se byagomba kubazamura hari uwabyiririye. Ibyo rero kuko yabirwanyaga afite umwuka ubirwanya, yari yuzuye gukiranuka, ngo yavunaguraga inzasaya z'abanyabyaha kugira ngo akiranure abarengana. Yavunaguraga inzasaya z'abanyabyaha. Imana ishimwe cyane. Maze nkavuga nti nzapfira mu rugo rwanjye kandi nzagwiza iminsi yanjye ingana n'imisenyi. Mutega amatwi akandikeze. Umuzi wanjye wari ushoreye mu mazi. Haleluya. Ati ntugire ngo harande amabanga yarari nari narashoreye mu mazi kandi amazi y'amasoko adakama. Ibihugu byanjye yari ishoreye, arakoma amashyi n'ubishaka. Nta handi banga ryanjye ryari n'inshuti zanjye, narakiranutse nambara gukiranuka ndikwiza, hanyuma ndangije imizishorera he mu mazi y'amasoko, sinashoboraga kuma. Mwami yasatucyoye, muzamure ibiganza byanyu kandi mwakire ubwiza bw'Imana. Imana ishimwe cyane. N'ikime cyatondaga ku ishami ryanjye bukarinda bucya. Imizi yanjye yari ishoreye mu mazi, n'ikime kikajya ku mashami yanjye bukarinda bucya. Nakoraga ntoshye, amazi mu butaka anyunyuzwa n'imizi kandi n'ikime kiguma kimanuka. Nahoraga ntoshye. Mwami Yesu ashimwe cyane. Imana ishimwe. Mujye munezerwa ku Mwami Yesu, mujye munezerwa ku Mwami Yesu, kandi murwanire gukiranuka kuko ariho hari inyungu, niho hari icyubahiro. Iki cyubahiro cyose turimo kurwana nacyo nshuti zanjye, ukagira ngo kuko umuntu uzana ngo niba ufite
ibyubahiro n'ibindi bitarimo gukiranuka bigure, ibyubahiro bitarimo kumenya Imana bigure. Muze gusoma nimubona kandi musome 28 shika 28 cya Yobu, arimo kuvuga ku bwenge. Kuva ku murongo wa 12 haravuga ngo nagiye mbaza imuhengeri, muzi ubwenge ubwaribwo no gusobanukirwa. Mwegere kada ntabwo tubizi, aza kugera ku rupfu no kuzimu. Ubwenge no gukiranuka urabizi, rupfu no kuzimu ngo ndabyumva. Haleluya. Hajya mu mabuye y'agaciro, bise mu mabuye y'agaciro ko mbona muhabwa agaciro cyane n'abisi n'abantu, muza ubwenge buri no gukiranuka no gusobanukirwa. Werekada aza gusoza ku murongo wa 28 avuga ngo iki? Kuba Uwiteka niko ki? Igikurikiraho kuba mu byaha niko kujijuka. None murashaka agaciro, urashaka icyubahiro utazi ibyo ari, urangamiye mu byaha. Mwami Yesu ashimwe. Amen. Haleluya. Amen. Naho natungurwa n'umwijima, niseguribuye banjye wiseguye wabuze umusego ukwiye. Muzi uko byagenze abadasoma Bibiliya. Yaravuye iwabo ahuze mukuru we Esawu, ageze mu ishyamba ry'inzitane. Ngira ngo ubwo buramwica ati noneho akandi karabaye, arasinzira yiseguriwe. Agiye kubona mwiyerekwa. Naho natungurwa n'umwijima, niseguribuye banjye nyine, zabe nka Yakobo ndotino mw'ijuru, asanga ijuru riramurinze. Yari yavuye iwabo afite ubusa, ariko agendana n'icyubahiro cye. Esawu agomba kuba yaravuze ngo ariko sinumva kariya kagorana neza, amatungo ya data ndayasigaranye, zahabu za data ndazisigaranye, karagiye karangara, ariko ariya muri icyubahiro cye. Naho natungurwa n'umwijima, niseguribuye banjye nyine, zabe nka Yakobo ndotino mw'ijuru, abashaka gukizwa bazi imbere rwose, bashaka gukizwa bazi imbere, bashaka gusaba Imana gusigwa no gukiranuka muzi imbere. Naho natungurwa n'umwijima,
uko wamuzi guribuye ibyakurwanya kubirwanya ndetse Imana iguha ubwenge rwose bwo kubasha kumenya inzira unyuramo. Hari benshi bagenda bakagenda n'impumyi kandi bafite amaso yo kubona. Ngwino Uwiteka ku maso yawe ubone. Ngwino Imana iguhishurire ibihishwe. Ngwino Imana ikubwire ibyenda kubaho yewe. Ngwe kataloge y'ubuzima cyangwa ukuze mashimeshi mashi tambuka shiti tambuka musore mwiza tambuka mukobwa mwiza mama papa ngwino wambare icyubahiro, ngwino wambare gukiranuka, ngwino ufate ubwiza buruta umuntu, ngwino ufate ingabo y'amahina. Mashi menshi twakira umukozi w'Imana, aba ni abagiye kwikorera iby'isi biramushuka n'iby'akanya gato n'iby'igihwayihwayi. Ibinyembaraga bizacishwa bugufi ariko ibicishijwe bufishijwe hejuru. Oh haleluya haleluya. Kandi babiri bahuje umutima Imana irabasanga, kandi babiri bihanye ibyaha mu ijuru impundu ziravuga. Reka dufatikanye ibizima n'abakuru ndetse n'abo mu ijuru bose gukomera Imana amashyi mugabene data amahirwe. Yambwiye ko ndo munyabyaha Imana nize ndarangiza ibyo ndirimba ibyo mvuga
reka nkubwire umugisha ugomba guhabwa ukwiye kuwuhabwa. Kuba wicaye kandi wakozweho nuko umugisha atari uwawe, ariko wumvise kuko umugabo w'imigambi y'Imana uyu munsi aba akwiye guhabwa umugisha. Niba uhabwe uburyo buri wawuhabwe, wamuhebye iby'isi byose ndetse wari utwara no kubitwara wapfuka abura ubugingo, byakumarira iki? Imana idufashe cyane, ntagire kimutera ubwoba, ntagire n'ikimukanga. N'amafaranga barapfa bakayasiga, n'imiryango yewe urapfa ukayisiga. Muri Kenya hari umugabo w'umukire wapfuye, barangije bafata amanote y'uburyo bwose yari atunze bashyira mu modoka nziza y'igiciro, barangije babushyiramo banabishyiramo bamanura mu mvi, baramuhamba. Ariko n'ubu ngubu ngo bashoye intambara, ati napfe yo gapfa, ariko amafaranga ajyanye nimuyagarura umutungo w'igihugu. Ni ukuvuga ngo we ntacyo amaze, ntacyo umutungo, ariko amafaranga ajyanye nabo nibayagarura. Izo noti zirazirike, umubiri wo ni igitaka ntagende, ariko amafaranga nibayagarure. Ariko bari bamuhaye icyubahiro ati n'umunyamafaranga napfane nayo agera amukurikira. Ubu imanza zirimo. Inshuti yanjye bakubwira urapfa ukagenda, icyo baguha ni kositimu cyangwa umushanana, ubundi ukagenda ibisigo byose ubisiga. Ariko inshuti yanjye ngwino ukiriho bizaguherekeza ahubwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngwino ibyo ufite bizaguherekeza, nta muntu uzabisiga biribwe n'abatarabiruhiye. Ariko ubwa bene data bashiki bacu bumva ijwi ry'Imana ku buzima bwabo, turagira ngo tubabwire amagambo yasubiremo, hanyuma tubasabire tubasengere. Kandi tubabwire muhisemo neza, muhisemo iby'igiciro, muhisemo impeta. Muzajya murebaho mubabaye mukishima, muzajya murebaho bishyayoberanye Imana ikabisobanura. Muyambaye nijya ngo muhange na Kristo. Twaririmbye ngo ntabwo izadusiga ntizaduha, iraduhenze izabaheka. Nimvuge mu Mana yacu, tuje imbere yawe, tuje turi abanyabyaha, turi n'abanyantege nke, kandi ibyo dukora ntibyakunezeza, ariko kubw'urukundo rwawe duciye bugufi, twihana ibyaha byacu kandi biducumise mu mitima. Turaguhindukiriye, dufate, udukomeze, utweze ibicumuro n'imigayo watubonagaho byose tubikurweho kubw'imbabazi zawe. Amaraso ya Yesu, amaraso y'igiciro nagaragare ku buzima bwacu, urubanza rudukurweho. Urakoze ko twakiriye, urakoze ko dufashe dukomeje, urakoze ko tubaye abawe, urakoze ko tugize abakozi bawe, natwe twiyemeje kugukorera ndetse no kugukurikira mu nzira zawe zo gukirana. Urakoze ko twemeye, natwe turakwemeye kandi twakiriye, tubisabye Imana mu izina rya Yesu, amen. Ndagira ngo murambure ibiganza kuri bene data hano, hanyuma isabe n'ubundi pastor umwigisha azamura isengesho abamurikira Imana, kandi mwizere gukira Uwiteka abaye agakiza ku buryo bwa burundu, amen. Ibiganza ariko namwe mubyerekezaho mu mutima kugira ngo imigisha y'ijambo ry'Imana muyakire. Ariko mwambure ibiganza kuri ubwoko bw'Imana bakijijwe umunsi w'ijuru, impundu ziravuga. Turubuze gusengera n'abandi bagenda bakiranuka bamidi apuramide cy'amakirano, bagenda bavanga amadosi. Turubuze kubasengera kugira ngo imbaraga z'Imana zibaheshe kunesha rwose, kandi zibashe gutsinda ibyo batsindaga, babashe gukiranuka amaso y'Imana isi yose. Amen. Mwami Imana, Yo, haleluya. Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo, uri Imana, Imana ikomeye, uri Imana. amen. Uri Imana, uko wari uri ni kuri uzahoza. Uko wabanye na Yobu ukamwirata kuri Satani, ushobora kumwirata ntabwo ushobora kwirata kw'ijuru. Ntabwo uri hano bijyanye n'ikirano cyangwa bijyanye n'ukugendana nawe. Turagushima ku bw'abo bakwakiriye Mwana, mu ijuru impundu zirimo kuvuga, kuko bavuye mu maboko y'umwanzi Satani, bagize ibirenze bishya. Tubatureho umugisha n'uburinzi buva mu ijuru, dutatanya imigambi mibisha y'umwanzi Satani, kuko nta kimunezeza, nta kindi cyamuzanye ni ukwica no kwiba no kurimbura. Ariko warani kugira ngo igihe nawe
tubone ubugingo kandi tubone n'uburyo bwinshi. Batuyeho uburinzi bw'ijuru, batuyeho amahoro atangwa nawe, batuyeho ubwiza bwawe, bahabwa umugisha nawe Mana. Ufungure ikiganza wahaze, wahaze mu mwuka no mu mubiri, ugirire neza imiryango yabo, wagire itabaza mwami wanjye icana mu mwijima. Wakoze mukiza mwiza. Basengera n'abandi bagenzi bacu, bagenzi banjye turi hano, nsaba kugira ngo ijambo ridukoreho ritubere ibiryo bikomeye, ritubere impamba muri iyi si tugenda. Tumenye aho tugana, aho turinde kurangara ibidafite agaciro bikwiye kuba inyongera, ahubwo turangarire kwambara gukiranuka no kwikwiza ubwiza bwawe n'icyubahiro cyawe. Bakoze mwami ubwo bagaraguye banduye bangiriye icyizere n'ubugabo bwa kabiri kandi tuzahora dufata n'umwami kuko ni umuhamagaro wa twese wo gusarura uri Imana ikomeye turagushima. Ukomeze utubere Imana, tugirire neza, utubere byose, dusohokane nawe, twinjirane nawe, icyubahiro cyawe kidutwikire ubu n'iteka ryose, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Abashimishije Imana yacu. Mukurikire uriya bari bajye kubagira inama gatoya mugakora mu myanya yanyu, Imana ibahumugishe cyane. Reka dukomere Imana amashyi dushimira umukozi w'Imana. Ndagira ngo twese duhaguruke mu myanya yacu, dusabe kugira ngo iri jambo twumvise rigire imbaraga ku buzima bwacu. Haleluya. Mwakoze dusenga ukiranuka kuzana imigisha, ukiranuka kuzana izina rikomeye, ukiranuka guhesha umuntu uwo kubahwa. Kandi Imana yakwambitse icyubahiro cyayo, biyamubwira ngo nta muhanga nta munyabwenge nta n'igikomeye cyangwa n'ijuru cyakwitambika kuko ubwiza bw'Imana wambaye ubwo buguhesha gutambuka naho abandi bananiwe. Nshuti bavandimwe, gukiranuka guhesha umuntu kuba muzima, ariko gukiranuka kuzana urupfu ndetse n'akaga n'amakuba. Gukiranirwa no gukiranuka ni ibintu binyuranye. Ndagira ngo uyu munsi isengesho tugiye gusenga ihesha ubugingo bwawe kwezwa no gutunganizwa gukora ubushake bw'Imana, kandi ijwi ry'Imana ririho ubugingo bwawe. Aha Imana yakubwiye kenshi, yavuganye nawe kenshi, ivugana nawe kenshi, ariko hari n'imirimo isuzugura sinzi icyo utegereje. Kandi Imana yakuvuzeho igakomeza ikavugana nawe ukumva ariko ntiyumvire, isigaye ikoresha ibikoresho bikomeye, yagutuma n'agashisho cyangwa urutozi. Kandi iyo ruje ruzafite imbaraga ku buzima bwawe. Nshuti rero, muzaza muri ibigeragezo, muzaza muri ikibazo wagize, ahubwo ngwino hakiri kumamo kandi ubushake bw'Imana uko n'ubumana buke bwambaye, maze uyumvire ubundi uzwi ibyiza byo mu gihugu. Imana idufashe cyane. Zamura amaboko yadutunitse guca bugufi dusenga Imana. Mana data, twongeye turaguhimbaje. Ijambo ryawe ni ijambo ry'ukuri, ni ijambo ry'umukiro. Ijambo ryawe ni isoko y'ubugingo. Ijambo ryawe ni itabaza rimurikira mu mwijima. Ijambo ryawe ni ryiza n'ibizima, urigenderera akagendana naryo kandi akagendana umuburo wawe, abasha no kumenangana mu bicuku bya nijoro, kandi ntihagire inyamaswa y'inkazi nk'ikimutwara. Data mwiza, mu gihe ntishyurije kandi kigoye, aho twumva bimwe bitangira kwimura uk'ukuntu, reka wambike imbaraga ubwoko bwawe, bazabasha guhagarara ku munsi mubi, babasha guhagarara batsinze rwose kandi banesheje, kandi bemeye kuba abariho ndetse kuba icyo bari cyo, kugira ngo ijuru rihabwe icyubahiro kandi ubugingo bukayangane burabagirane, ijuru ryunguke ngwino mihombe. Mu izina rya Yesu Kristo, ubwoko gahumura bwo gukiranuka bagenda amategeko n'amateka yawe, kandi icyo bafite cyose nticyacira urubanza, ahubwo bumve ko n'Imana igifiteho umugabane kandi igifiteho uruhare, kuko ari Imana yakibahaye. Mwami mwiza, waba umubiri wabo, bya bitekerezo bwabo, bya ubwenge bwabo, bya byo batunze n'imirimo wabahaye gukora, mwami reka urucyo wicare muri byo kandi baguha agaciro, maze bagende bagendere ku ijwi ryawe, kuko uri umugengo wa byose. Uzabaha n'ibindi kandi by'iba hafi na kure, ibikomeye n'ibyo uzabizana, ndetse n'ibyo utigeze wabwira uzabibakorera kuko ubishimira. Urakoze urakarama, watsindiwe n'ishezo kandi barwanirire, kandi ubwiza bwawe bukomeze kubagota icyo cyose ku buzima bwabo. Urakoze ko barose, kandi urakoze ko bafashe bakomeje, kandi bakagendera mu byiza byawe mu ijambo ryawe. Tugukomeye amashyi, tugushimira mu izina ryawe.